kuko amakuru yarahari ari umuntu ari umubyeyi babonye wavuganye n'abanyamakuru. Uwo mubyeyi rero tumusanze kuri chance yavuze ko atanabizi, ariko undi muntu aravuga uti ariko mbega umunyamakuru uri kunsetsa, imitobe twayihaze n'ubushera ngo ubwo ukeneye amakuru yarabanje kubacanga imitobe n'ubushera. Rubaho yaratubwi ngo ariko ngo murasetsa we ngo imitobe twayihaze n'ubushera ngo umukeneye amakuru. Tugiye kubazanira amajwi ya buri mushumba avuga uti si umukristo yaraciwe n'ahandi, twaramutenzana inyuma y'itoro azira ubusambanyi n'ahandi n'ahandi. Ayo majwi turayafite tuganira nabo bashumba, nuko ngo mbwira abantu bidahari, mbwira abantu ibyo nigeze mbona. Ahari ikosa nk'ubu nikosa ry'umugore naryo ndaje nze ndibabwira. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe. Reka mbaye ikaze mwese aho mudukurikiye muri mahoro y'Imana, akomeze kubana namwe. Turabakunda cyane cyane kubwo kujyana natwe muri gahunda zitandukanye, mu biganiro dukora, mugenda mudushyikira n'inama mutugira. Turabakunda cyane, nshimiye abantu badahema kutugira inama no kutunenga mu bitagenda tuba twakoze, no kudushima mu byiza tuba twagiye dukora. Imana ibahe umugisha cyane. Nongeye kunezezwa no kubana na Pastor Giste, ngire ngo akanya ngaka keza tuba dufashe, na akanya kaba gakeneye kandi mu byukuri k'ingenzi, kugira ngo tugire byinshi cyane tuganira aho biba biriho, abantu baba bavuga n'ibihari bigaragara, kugira ngo turusheho kumenya no gusobanukirwa ingeri zitandukanye z'ibyo tugenda duhura nabyo. Pastor rero ndakwakiriye mu kiganiro. Murakoze cyane. Ako ndizera ko megeri yasinasi nawe kugeza ibyo mwabonejo nyabagendwa, mwabonye ko nyabagendwa ari nyabagendwa nabwo. Nyabagendwa ni nyabagendwa. Yita abanyabagendwa mwamwahakubitiwe cyane. Mumeze neza pastor? Tumeze neza. Dusuhuje umuntu wese udukurikiranye, ukunda kunkurikirana kandi ndabakunda cyane. Ntabwo wabonye ibintu byabereye ku Kuri Nyako TV. Ariko bazi ko kuri Nyako TV kuri mu kazi uyu munsi. Wangeze uza abantu bagezeho. Abasabu 350. Ni ukuri ndashaka ko kino kiganiro. Urumva 350 zo ntibazamutse. Byabaje. Kandi katono katono marembe marembe ibintu byose bigenda bikunda. Ndifuza ko kandi ko abantu badukurikiye n'ukuri unyarukireho umukandiraho subscribe. Kuberako uyu mugabo ari gukora akazi katoroshye cyane. Hari ibiganiro byinshi cyane bitandukanye tugenda dukora, hari ibiganiro bitandukanye tugenda mu byukuri tugarukaho mu buryo butandukanye, ariko igikuru gikuru uyu munsi kiriho nifuza kandi ko cyagenda neza no kugira ngo ibiganiro dukora bijye bigirira akamaro twebwe kandi bikagirire n'isi yose muri rusange. Nukuvuga ngo njyewe mavuze nawe ndetse n'abandi bantu bose tuba tugenda tugarukaho muri bino biganiro. Kintu rero pasa gitumye rero muhamagara igitaraganya. Ejo nahoze nkurikirana iby'urugendo rw'akataraboneka mwagiriye nyabagendwa mu burasirazuba bw'u Rwanda. Nabonye bitari byoroshye. Ntabwo byari byoroshye, kuko impamvu bitari byoroshye kambanze mpereza abantu ukuri kuri nyako, noneho bajye babisobanukirwa. Bajye babisobanukirwa. Twebwe twaragiye ariko gato tukigaruka nyine ngo ubushize tujye mukora cya kiganiro, niwe mbwiye ati Silas arampamagaye ambwiye ko ari binashaka kuntangariza. Nyine ngo reka duse nkaho duheraho ngaho kugira ngo tuze kumvikanisha ko hari abantu babibona nko gusagarira umuntu, nko kumwinjirira, nko kugira gute, ariko tuba tugira ngo batazatwita abantu bakora ibintu ntibabirangize. Ngo ni process. Niba twakoze mudamu yaje kuvuga, hari amakuru yumvise mudamu akaza akavuga na Silas nabwo tumugereho, ubundi bimeze bite muri rusange? Umuntu wese udukurikiranye twakoze ikiganiro baragiye barakibona. Ndetse mbwira Silas ko yajya gusaba imbabazi. Silas arabimubwira. Ndabimubwira barabibonye. Kuko imbere mu kiganiro barabimubwiye mu kiganiro ko telefone. Nabimubwiye mu kiganiro. Telefone twatwaye buze. Kabiri. Silas kiriya kiganiro yarakirebye arakirangiza, ariko mu ku telefone ambwira ko atakirebye ngo akirangize. Ariko nkurikije icyo yambwiye yakuyemo, nkurikije umwanya cyari kiriho, nsanga ahubwo ikiganiro yakirangiye, yanagisubiyemo ahubwo. Kuko yarambwiye ngo mu biganiro byose nkurikiranye niweho numvishe uvuga ko numvishe kunzi ko nigeze utigeze ubona nkora no kwijipa. Ese ko atajya guhamagare
arangije aranterefona turaganira telefone nyindi Musanze kubwo gusenga nabwo nanagiye gusengera abantu ndangije turaganira nsaba ko twa najya mu rugo ndabwo uti njewe ejo nzaterura kamera inze maje kumubwira turabyumvikana isaha nzahagerera buce mu gitondo arantelefone wagombaga kugenda kugira ngo kwiheruka kuri yakwerekeza amapuro mu gore yasinye n'ibindi ibyo bintu byose abinyereke nganirize n'abaturanyi kuko yari yambwiye uti weho uze nkwereka abaturanyi nkwereke n'umuyobozi w'abagore ni uri bukwihera iki ukuri ariko ibyo nk'umuntu sinari kubishingiraho kuko abantu barategura muri iki kibuga we barategura abantu mu bimenye abantu barategura cyane none nk'iyo umuntu hari izina yarafite abona kandi kuri kose kugiye hanze hari ibintu abagomba gupanga nawe buceye mu gitondo kuko pasi nago hamagaye ndakubwiye uti ugomba kumerekeza uhita umbwira ngo mubwire ko tuzajya kwa kanga kwa gatanu ko nambwiye ko hari gahunda y'ikibutare yihuta yego mugiye nyitekereza kumbwira ngo tuzaza kwa gatanu ahita telefone ambwiye uti ya gahunda urahagera ryari ko hari abanyamakuru bari mu nzira baza abarabikwibwiriye abarabihimbwiye na nese mfata ikitwa igitaraganya kugira ngo hataza kugira igipfa cyangwa se hataza kugira ikintu gipfa ndavuga uti ubuyu muntu se twa twavuganye kabahamagaye itangaza makuru shatse ubona ryarariteguye cyangwa yariteguye kugira ngo basibanganye ibimenyetso ndirukanka ndaza nageze nyabwo gusambiri mfata moto njya mu rugo mbanza gukaraba ndambara turagenda tugera inyamata baratangira bakatuyobya ngo nitujye ku gahembe abandi ngo nitujye nimba ari za ruziyeri tujya kugera noneho aho ku gahembe sirasa atari kumfata bavuga ati birakomeye ndavuga ni ibintu birakomeye ibintu yisura abanyamakuru nabo twabavugisha ubwo uwitwa Damura barasha abaje ndabwo tumva rero umwana mbabwire twige indi mitwe ndabona idushiranye ndabona ibi bintu birapanzwe niko nababwiye mumpe nimero y'umugore wa Silas mbanze mbaza ahantu ari hato yano ku gahembe numva tuya ku gahembe reka njyewe mushaka hano ku gahembe niganiririza turamuhamagaye abanza kutugoramo nyine urumva wenda yari yagiye se nko gucishuro cyangwa iki ndamwibwira cyaraza abantu ndumva babikurikiranye turaganiriye ndetse hari nibyo abantu batabonye nk'urusengero bwite rufasha uyu mudamu wa Silas urugero ibiro by'umuceri ikiro cy'umuceri hari narabana avuze ngo umudamu barabona afite inzara ariko abantu ntabwo gukumuna shonje yari gusanabe we yari afite n'ibiro 92 yageze kuri 72 nabingahe none se ubwo ni umubyeyi ubwo ni ubuzima none ikintu uyu mubyeyi rero naje kubona cyo no mu biganiro yagiye aduhereza nuko yavugaga nta nubwo uyu mubyeyi aze kubeshya nta nubwo azi no kuba yapangira umuntu kuko ibintu byose uko abizi niko abihurutu kuko nk'urugero ibi bintu by'amakimbirane byatangiye kera ntabwo ari bya none ni ibintu byatangiye kera par étape bigera ku rwego aho uyu mugore azajya yahukana bigera ku rwego bivuye kuri mama wa Silas bigera ku rwego abantu bose babimenya bigera ku rwego urumva bimukiye ahantu henshi ngo ufate inyamirambo uje zahehe ahantu henshi bajye bimukira nta kindi cyagiye kibimura aho hantu n'amakimbirane ariko ashingiye kwitereta ry'abagore cy'abakobwa kwa Silas noneho urakonfirime kuko rega iyo ugeze ahantu nawe hari ibyo ubona oya ari nibyo abandi bakwibwira ku ruhande bitewe nuko ibyo ngibyo birangiye uyu mubyeyi hari abantu yagiye atubwira abantu baze gukurikirana muzi bari abaturage Silas yafashe ibaze ko ari umugore yatubwiye mbere urumva twebwe nago twakabonye ikiganiro Silas yakoze mbere ariko bari abantu baze gucunga natwe twagiye tubahereza mikoro ari umugore yatubwiye uti bazi byacu
bamwe twabageraho ntago tuzi inkuru nje nabyonze kandi mu kigano cyashize yagizute yavuze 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 ko Silas yarenganye ariko none twa tumugezeho mudama tubwira uti aba bantu bazi byanje bishatse ba ngo n'ikintu muri kara gace kizwiho kizwiho ko Silas ari umukaratika bose baramutinya baramutinya cyane handi hari ni nko kumugore yagurishije kugera ngarje ahageze aragenda hita yizana. Nuno Silas yabonye ibintu bigiye hanze rero ava ku rugo ruri mu birembo ahita yihuta cyane ajya hariya nimba hitwa ngo iki nyabagendwa abahagiye gukusanya uduki aradukusanya kugira ngo na wa mwana ufite ubumuga na wabashe kumwitaho aze kumugaragariza iki itangaza makuru uyu mwana rero ufite ubumuga akimara kubona ikiganiro kije yahita abatereka nsangurwo nje kuvuga ko umugore yantaye ko kuko ari abana babana yarabakomvetse ari abaturage yarabakomvetse ku buryo uyu mubyeyi nta n'uruvugira agize gute yaragifite naramubaje ntise kuki uyu mwana ufite ubumuga atari weho wamutwaye ambwira ko abayobozi bo burije ko Silas ari umugumana kuko ari na ufite ubushobozi yamugaburira yagira gute utari kwa kakanya nge nashakaga umwana wanje kugira ngo muruhane cyane yuko nubundi ari nge wagize ute wa muruhane ariko mbonye ubuyobozi ari uko rubiciye ndemeragira gute aramusigarana kuko yagombaga kubaha iki ubuyobozi abantu munyumve neza ntago ndi hano kuvugira uriya mugore ntanubwo ndi hano gushinja Silas iki ibyaha ndi kubabwira ibyabereye kuri tere kuri tere n'abantu bagiye kibakuramo aha abantu banze kujya muri kamera bagiye basengana na Silas ubwo turi ku gahembe n'acyari ku gahembe n'abantu muramukanya bagiye batubwira guti mwebwe mubimenye hari ijwi mfite hano ry'umumama hano twagiye kunywera icyashya amata tugeze ahitwa Ruziyeri uwo mubyeyi numvisha avuza akantu mpita nkanda rikoda nkamusubirishamo yaravuze ngo nge ndi njyewe uyu mugabo naba naramugejeje muri gereza kare ndi nk'ubuyobozi uti ni gute umugabo ubwe abizi ko ataba mu rugo ariko akiyoburijaho gusigarana umwana ufite ubumuga ni gute umugabo yemera ko asigara n'abana bane umugore akajyana batatu ni gute umugabo yemera ko abana bajya mu amacakubiri nyine mvuza amacakubiri yo kuta yakoreye akoze uriya mwana amubwira ngo yanagurukira twabibonaga kuri ni ukuvuga ngo uwo mubyeyi ucuruza aho hantu Ruziyeri yaravuze uti njyewe nta n'ibindi bintu byinshi navugana n'uyu mugabo kuko turamuhaze turamurambiwe ayo ni amakuru nagendaga noneho nkura ku muntu umugore atanyeretse cyangwa se urumva wa Silas we sinarimuze cyane ko bari bahuriye ku bantu ahubwo umugore agiye asanga umugabo yamuteguye hamaze kuba umunyamakuru yabikoze uko abishaka yabikoze uko abishaka tukiri hariya ku gahembe umumama twaramusuye nta ntebagira nta buriragira umukeka Silas avuga yakuyaho ni wabana bararaho uri muri saro abantu bamuhaye niwo abantu bicaraho abantu babisobanukirwe neza uri kubyumva akamatera se numvise ngo mudamu yajyanye nta unose urukumva erega nimba akamatera gahari ako ngako ni kabana niko babana bararaho kakana gatoya yego bwa bumatera buri aho ngaho batagira ngo ni matera y'igitangaza batagira ngo nyine nabwo kashaje rero burya ufasha abana bararyamye ako kamatera nyine ni akamatera katubyite k'abantu bagasobanukirwa ni nka kamwe k'abanyeshuri ariko nako katari gashyashya nako kashize gakoze imyaka ariko umva afite uruhinja rero mu byafite umwana ukiri mutoya cyane urumva niwo karara mbese mu yandi magambo uyu mubyeyi afite ikibazo gikomeye yahuye n'ihungabana bya bintu byo kwiyahura rero abantu babibonye ko twaganira abantu nibashakaga gutanga iki amakuru kuko amakuru yarahari ari umuntu ari umubyeyi babonye wavuganye n'abanyamakuru uwo mubyeyi rero tumusanze kuri chansiye
yavuze ko atanabizi ariko undi muntu aravuga utari ko mbega umunyamakuru uri kunsetsa imitobe twayihaze n'ubushera ngo ubwo ukeneye amakuru yarabanje kubacanga imitobe n'ubushera eh yaratubwiye ngo ariko ngo murasetsa we ngo imitobe twayihaze n'ubushera ngo umukeneye amakuru urumva icyo gihe nawe utawumva nk'umunyamakuru cyangwa uri gushaka amakuru ko hari kibuga uri gukiniramo utamenye yego turagiye mudama aratuganirije aratubwira uti tugende ku muyobozi ari ibintu tujye kuzajya twumvisha abantu imbere tugende ku muyobozi wa RIB tugende kuba dutandukanije noneho bubereke bigomba no kubera bikanasobanukira yego mbese yarafite ukuri kwishi aho yatubwitira runaka yanyemereye ko umugabo wanjye ari wamuteye inda ejo turaje tubazanira uwo muntu nta kintu nshaka ikigano kinini nshaka gikurikira ukuri nyako wabo kuri nyako wabo kuri nyakuri wabo kuri je ndashaka umwe muri aba bakobwa nibo tuje nibo nje ngiye kubazanira ngiende nganire nabo kuko banyemereye kuganira nabo ikindi cyo gihari Silas kirekawe naza akavuga ati nciye bugufi ndatsinzwe yes akavuga ati mu byukuri bimeze gutya bitise akagaragaza ibimenyetso simusiga yuko kino ari kinyoma cyateguwe azundireka nkubaze pase ndakumva cyane ikimenyetso simusiga Silas yategura niki afite ubuyobozi bwarabatanyije nese bwabatanyije kubera iki urumva nese bwabatanyije kubera iki kubera ko babonaga bya bindi bavuga ngo ni gukumira icyaha kitaraba bya byo byose ni uvuga ngo niba umvishaje gutabaza ubuyobozi bubonye umugore agarukira ku ruzi kabiri sibyo ubuyobozi bubonye umugore agarukiye ku ruzi incure ebyiri incure ebyiri none se ubwo bumvisha amakimbirane none ibaze bari abaturage ukuntu ari abagome n'Imana itazigera ibababarira ibintu ubuyobozi bubimenya abaturage batabimenye gute kandi amakuru ya mbere abanza mu baturage nuko rero ubuyobozi bujya gutandukanya abantu abantu namwe mushyiremwo ubwenge mwumve ubuyobozi bujya gutandukanya abantu abaturage batabenye ibyo bintu gute ntibibaho ntibinashoboka ntago bibaho ntibinashoboka cyane ko ibintu byabereye mu rugo none se nibande babibonye atari abaturanye ariko wahagera ngusha uvuze wese Silas ahita mugenda ngo yanakugurira yanakuguririra rangiza bakagukocora bakaguhondagura kusasa gashora ko ari umunyamahane ni umunyamahane mu bigaragara se ntibabibonye noneho nje ndi kuvuga simba beye Silas ni inshuti yanjye ariko uyu munsi ahantu urwego ngezeho ntagara urwego rwo kuberereka cyangwa gushyigikira amafuti ngo gushyigikira amafuti ngo mbwira abantu bidahari mbwira abantu ibyo nigeze mbona ahari ikosa nk'ubu ni ikosa ry'umugore naryo ndaje nze ndibabwira ndaje nze naryo ndibabwira batagira ngo n'ukureba uruhande rwa batagira ngo n'ukureba nk'uruhande rumwe uyu Silas kambanze mbahereza nyine ukuntu byaje kugenda tukamanuka turamanuka turagiye twuriye amagare ni kuri harimo urugendo rutoroshye harimo urugendo rutoroshye ku buryo nka moto yaguca nka bitatu uvuye harakugahembe n'ubundi moto ni 2500 cyangwa bitatu kwira nyabagendwa n'ivumbi ryaho ritagira uko ringana turakugendeye abantu bose kikusetsa wenda tuvuge mbere ko tugera kwa Silas nko muri metero 800 abantu bazi iyo nkuru bari bazi inkuru ko ari itangazamakuru ryaje muri iyo karitsiye kuko wabonaga ko buri wese arunguruka ahengereza kandi ukabona ko ari nk'ikintu yagatangaje ariko bakanga kugira gute kubitangaza no kubivuga ko bishakira amahoro badashaka kuzaje turagiye turinjiye ndakomanze abanza kwanga kudukingurira no kutwitaba hanyuma aza kuza kutwitaba Silas nabonye bwa buryo bugoranye cyane kugira ngo akinkubita amaso ariko abana ni abamarayika papa arahari yeye arahari abana ni innocent rega abana buriya barayi bari iyi nshyi noneho abana oya hariya mu rugo ho ni abarya inshyi ntabwo barya inshyi kuko abana bo ni innocent nyine wese bari kuvuga ko adahari kandi babizi ko ahari aba yatwemere umwana yese atwemera ko ahari yumva ntari buze kudukata ariko Silas arasohoka
icyo mpamyacyo ntiyari yabonye kamera kuko umwana Damuri ararahantu mu biti nabonaga ari inyuma mu miyenzi inyuma mu miyenzi hirya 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 mbese yari yakoresheje nka zoom ya nyuma kugira ngo naye riko twa ariko ngo wajya gutari nkuru umuntu bakubwiye ngo shota kandi meze nabi uwo wagarara aho ngaho eze cyerese ko yatitiraga impamvu yatitiraga rega nawe yaracungaga kubera ko baramwe azi cyanye ari kumuguru ko weza cyeri na Silasi no Silasi arazo ati none se juste uyu muzanya kumara iki ko nabaguze ngo ikiganiro nawe honzanira aba bantu muzanya kumara iki ariko nange impamvu nagiye kumuzana nuko yari yambwiye ko njayo numva hari abandi bantu yajyanyeyo ndavuga n'uyu muntu wasanga ashaka kubindikiranya kuko hanze aha hari ukuri kuvugwa ariko kukabindikiranwa none nk'abantu nk'ubu ni nk'urugero uziko 85% ku bintu bivugwa kuri Brazil batari byo oya nta nubwo ari byo urumva uzika batari byo uzika ari ibintu by'amashari babagiriye umuntu bagakwirakwiza ibintu by'ibihuha kuko nawe paso nyumvire waba uri nk'umunyamakuru bakakoreza 12,000,000 za juste ukabura n'umunani umugezaho niyo waba uri urugi oya reka maze mubwire kino kintu wo kabyarawe mbabarira umuntu umbwira umuntu wakoherereza 12,000,000 n'urugero ntamenye follow up ngo akubaze yenda bashaka kohereza n'amadorari jana akavuga ati nda nta kibazo byagenze gutyo ashobora kuba yatanze cyangwa twe mbwira ati namugejejeho ariko mbwira 12,000,000 12,000,000 kuzifata ukaziha umuntu kandi natekereza natwe iba ari success wagize iyo umuntu wamukore ikiganiro bakamufasha kuri extend ushaka abantu banabimenya yes kurya ngo nabana abonye ko byibuze imirimo y'Imana koko ubu koko president niyo yabarirurye koko rwo gufata 12,000,000 bohereje umuryango wa Silas akaburamo na 6,000,000 etse yabahesha 6 abayabwira ko izindi ziri hehe kandi umva ko namakuru umuntu yagize gute uyu muntu rero hari abantu hanze aha ntazi impamvu barwaye Brazil Brazil sinzi impamvu bamurwaye bamucongera buri gihe kugeza aho bamwototera kugeza no kuri iriya ncuro reka mbwire reka buri muntu nkuko avuga ngo agira samedi y'ubukwe bwe nkuko ari wa gatandatu wageze nawe ugakora ubukwe ugatumira inshuti n'imiryango hari n'igihe kigera cyo kuvugwa ugomba kucyakira nyine gutyo cyaje ariko amenye uko gihagaramo kugira ngo ntikigukomere uyu Silas rero turagiye abaturage yarabateguye mu bwonko bwabo ababwira ububi bw'umugore ibyo birarangira uko yaduha ikiganiro mwabibonye amagambo yavuze mwayabonye ko nta muntu yaganira nawe azanye n'umugore we bishatse kuvuga ngo nk'umukristo uhita ubona ikintu kimwe nahise mbibonamo pastor reka nanjye nkubwire nabonyemo Silas nk'umuntu udashobora guca bugufi yego nabonyemo Silas nk'umuntu muri we wataye karita y'ubukristo aho rero ni uza kubifata buriya ntabyera ngo de passe Silas n'umugore we bahuriye kuri karagiteri zimwe kandi izo karagiteri na n'uyu munsi mbisubiremo nimba mudukurikiranye mwubatse muzifite mwese haba mushobora kuba namwe muzasenya nienda mumara imyaka 30 kudaca bugufi bose ari umugore ntaca bugufi ari na Silas ntaca bugufi buri umwe ari mu nzira ivuga ngo ndaguhereza n'undi nawe ari mu nzira ivuga uti nanjye ndakumvisha urumva tuzabaririza ari umugore uzambona ari na Silas uzambona nuba bose bahuriye kuri karite yo gutaca bugufi no kuba baramenyeranye ku rwego ari umugabo ntacyubaha umugore ari n'umugore ntacyubaha iki umugabo ibyo byo nk'umuntu mukuru nk'umuntu w'umushumba nicyo kintu narangije kugera gute kubona n'ukuri umugore aragira uti mu mugore ari muti reka nze nkusebye ku buryo n'uwo guhaga n'igiceri cy'ijana atazongera kugira gute kukiguhereza ariko hari ikindi kintu ashingiye ariko umugore hari uruhande rumwe ngiye nageze ndavuga ati wa mugore we niba ari nabyo kuko urumva umugore ikintu nabonye ashobora kuba ati n'ubundi bintu byose barimo nta byajya mpa nta n'umumaro wundi mu muryango reka mbivuge n'abantu babimuhaga reka mbivuge n'abantu babimuhaga babihagarike kuko n'ubundi ntacyo bimariye n'ubundi biraza nkatuku n'ubundi biraboneka sinzi iyo bivu bikajya kwa mukeje telefone iriya telefone yariko n'ukuri yo yaratanzwe urumva ariko Silas ntiyayihereza iki umugore ubwo se ni Vito Janira simbizi Silas ngo barayimuhaye umugore dore ikintu cyari icyo nje nabonye nuko n'uwo Jane bashobora kuba batubwira ari mu bihuha
hakaba hari nk'undi mugore ahubwo tutazi nyirankundwa akazi ugezweho ugezweho kuko uwo Jean ukurikije igihe bavuze yasenyeye ugakurikiza n'umugabo we inzu banyeretse basenye kadastre nziza cyane y'amatafari ahiye amaje kuzuza hafa aho uwo batandukanye kandi bakaba bambwiye ko uwo Jean yavuye atamaje gutandukana n'uwo mugabo aribwo uwo mugabo yakoze ibyo bikorwa ikintu nahise nkuramo rero nta gahubwo uyu Silas nta gari we wasenyeye Jean ahubwo uyu Silas wasanga yarazizi inama yajyaga hiki Jean ariko akaba ari ifite Silas akaba ari ifite undi muntu yateretaga atari uwo Jean kuko ukurikije ukuntu amakuru nayafashe ntago uwo Jean ntago ukurikije ubushobozi yari afite nibyo yakuye muri urwo rugo urumva ntago yakabaye kuba umuntu Silas yafunguriraga umuntu ya ngo yoherezaga uwo Jean ngo Silas ngo uwo Jean yarazaga ngo Silas akabwira umugore ngo mufungurire urumva nibyo rero bishize kuri detail nk'umuntu mukuru usanga uwo mugore atagira ubushobozi bwo gusenya urwo rugo kuko uwo Jean nkurikije uko abaturage bamumbwiye sinzi uko ndi bukoresha ijambo ryiza kuyanga abantu batanyitwaraho mwikoma ntagarusha ubwiza umugore wa Silas umugore se umugore nawe arabitubwiye atari inzobe ntandusha ari taye ntandusha n'akindi kintu ariko nanone ikintu nabwiye umugore uti ubwo ikintu Jean yari afite na amafaranga imbogisi umugore arambwira uti nta mafaranga agira ndamugutira so utekereza ko ari iki cyajyanye Silas kuri uwo mugore uto mugore yaba yararoze Silas ndamubwira uti hoya uyu munsi wa none niyo waba ufite itamari hengame umugore nkuriya wa Silas akajya guhagata umugore ufite itamari hengamye yatwara Silas afite amagambo meza sinzi nimba mbivuze neza aho birumvikana urumva ni ukuvuga ngo niyo waba uri umugore mwiza gute kajana uho rutonganya umugabo wawe kandi umukubitira ku bikomere by'ahashize urugero warambwiye ngo wabaga wagiye gusenga ariko ugiye gusambana byaragaragaye cyo bitagoza kunkeye byaragaragaye ntiyasanze atwite ntiyayemeye wende ugasanga yaranayemeye ari amabanga urugo bundi yari waruziranyeho umugore yari yari kugutonganya kenshi agutonganya gukubitira kuri ka gakomere wigeze ugira ku buzima bwawe rero kandi nk'abagabo nabo nka Silas nabonye udashobotse mu buryo bwo guca bugufi cyangwa no guca inyuma umubashakanye nuwo kuko higeze hajya y'umuntu mama wa Silas oya mama wuriya mugore yego araharara ara Silas arasohoka baramuhiga mu nyuma y'inzu mu myumba ati ngo yasengeraga ngo ariko ngo baramubura mu gitondo saa 10 babona nimwe arubona arakomanze baramukingura waruri uti narindi inyuma y'inzu ndi gusenga no mu myumba kandi bamuhize bakagera gute bakamubura bishatse wango ko kantu ko kwinyensebura birashoboka ko katari ikinyoma cyose ari ikinyoma gute kandi wumva nabo bana urumva urerega wabeshyera undi muntu ikintu ariko guhamya ngo umuntu aguciye inyuma byo ushaka kumubeshyera ko se ku buryo waza kubeshyera n'umwana umwe abana babiri abana batatu ibyo twebwe turaje tubahereza ukuri imbere aha ngaha turasanga aba bana barangije kutwemera hari n'amavoice amwe twarangije kubika kugira ngo batazivuguruza nyuma wa mwana we nawe dukurikiranye bateye inda niwivuguruza n'akazi kawe kuko umunsi uzagenda ngo bakurenganure bazakubwira ko wivuguruje bazabwira ko batakuzi ko batakuzi ibi bintu rero tumaje kubihuza ni ari Silas amagambo angahe yatubwiye nayo yavuze ku banyamakuru ahubwo Silas afite ikibazo koko cy'inkunga zamuhabwaga zihagaze kuko yavuze ngo ese nk'izo nkunga ari kuvuga ngo araburara keneye azikeneye kugira ngo zimare iki ariko bibuke ko nubwo Silas afite umwana ufite ubumuga ariko umugore nawe afite abana yaba umutoya n'undi muto n'undi mukuru arabafite arabaruhana yarabahukananye nta gatanya bafite ubuyobozi bwakoze ibyo uretse ko nuko gatanya yaza asigabanye iki Silas ntanzagira nta murimo agira nese barabagabanya gute nimba nayifite yayigize mu bwenge bwe
ariko mu bihari mu byo busobanutse nta kintu gihari mu bihari nta nzu nta murima ntaki barabagabanya se gute bishatse bango nubundi rugo bitena amakimbirana yagiye rurangwamo kuva hashize byagiye bizamuka bibangamira no kuba bagira ubutunzi urumva bibangamira ubwabyo no kuba bagira ikintu bageraho kuko buri umwe yasahura gukwe nundukwe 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 hanyuma haraka kijisho rya mukuru hari umuntu wambwiye ngo nubwo Silas yabanje gusambana ariko n'umugore nawe sishyashya urumva ariko arakana umugore yavuze nange ngatekerezaho bwabwiye Silas ati yabwiye Silas nyine ati rero wowe ubona ko ugenda wanaza ntugira icyo ugira umubiri ngewe nukomeza kundya ikintu narabyivugiye erega pasi nkuko bisanzwe nkuko bisanzwe umugore wa umugira sentiment ryari mu gihe hari amagambo meza amagambo y'urukundo koroherana rimwe na rimwe nibwo umudamu wa mukumbura ariko mu gihe umudamu washobora kuguhoza ku nkeke ugera no mu bwonko bwawe ariko zareka turebe imukintu cyari kinagaragara umugore yaba yarabaye kuriya kubera ko ari kamere ye cyangwa byaraturutse ku myitwarire n'imyifatire Silas yagaragaje imbere ye umugore akarakara kuko n'abantu bagira intege nke yakavuga ati nta kine kiniki agatangira kujya mu cyura igihari na kindi imbarutso yatangiye ari Silas ayo makuru yo ari confirm imbarutso ni Silas nibyo umugore yaba yaragiyemo nibyo umugore yaba yarakoze imbarutso ninde ni Silas ibyo abantu byo babyumve nk'umuntu wageze kuri teri niko kuri nibikomere byose umugore yagize ni Silas n'imyitwarire yahindutse ku mudamu ni Silas wayiteye birashoboka ubwo ko Silas yarozwe nawe ntabimenye kuko abakuru bajya bavuga ngo umuntu w'umugabo ararogwa ngo azajye umubwira uti wararozwe ngo reka ndi muzima hari umuntu warozwe tujye ubyemera ahubwo nta muntu warozwe ujye ubyemera uyu rero Silas icyambere ntakeneye no guca bugufi ntakeneye nta nabishaka ntago ibyo bintu abishaka ibyo bintu ntabikeneye nta nubwo akeneye urumva agize amahirwe tugeze mu rugo n'umugore turazanye karakanya keza ko gusasa inzobe karakanya keza ko kwicara na bya bintu ariko kuko azi neza ko ariko uyu mugore atinya Silas we uzimetero yararimo na Silas niyo Silas agira ngo umugore ari kuvuduka ko Silas abanza ari inkuba urumva bo Silas si inkuba birenze ahubwo ari ukuntu umugabo aba yarubatse amahane ku buryo nta kindi kintu ushobora kubona erega n'uyu munsi wa none hari ingo zidukurikiranye paparata televiziyo bakazimye ibintu byose bakazimye abana mu buriri paparaje hey papa yaje bacumva imodoka ivugijeho ni cyangwa umuntu akinguye ibintu byose urugo rugahita rugira ute ruhunga abana ku buryo abana bavuga uti cyazaduha data akajya hiryo mu misozi tukabona tumukize juste ni kuvuga ngo uyu mwanya mwiza ngire ngo urabona hari ibintu byishyane byabaye hari uburyo ki nabonye abantu abaturage ba reactinze kambanze nsobanura aka kantu abantu bamenye ko Silas ataba muri kare agace hari yahaje yahaje mu buryo bwo kukavaringa ikibazo cyabaye naho ubundi ari mu birembo ketse narara himutse ariko ari mu birembo no muka nuwo Jane ereka ntago ngi byo byajane ndi bubihamye gusa umugore arahari nuri ya mwana we mwumvishe ko yabikomojeho aravuga uti mumbwire ko mukada nyine iryo habara cyangwa wajya kurarana naryo urebe kuri mwana ko numvise afite ubwenge buteye ubwoba buteye ubwoba we aramuzi ko umuntu ahari ndetse support bashobora kuba bafite uwo muntu ari nawe ukomokaho nkurikije yegeye Jane yaba yaratareye urugo rwe rwasenyutse abantu barabivugerega bakajya ngo byabaye nko mu kwa kabiri n'ejo bundi ntago Jane yasenye urugo mu kwa kabiri ni mu yindi myaka oya Jane ni uwa kera mu mateka mu kigano muri yatanze ni uwa kera urumva uyu munsi ntago yaba afite ubushobozi busupportinga urugo rugo nk'umuntu wasohoraga ahubwo mu rugo rwa Silas ariko nanone nk'uko narubonye nkibaza ngo yasohoraga mibiki naho hari ukuntu ugera ahantu gatubuti uru rugo bari kuvuga rwavagamo ibiryo bijya ahantu urumva rwavagamo ibi nibi nabyo ugahita ubitekerezaho ariko ugasanga
naho ngaho naho bahimukigero runaka babanje kuba hirya no hino hirya no hino umuyobozi umwe wo muri ADPR ubwino tugiye kubazanira ngiye kubazanira mwebwe mudukurikirane gusa ngiye kubazanira umuntu Silas yateye inda bakabyarana mugereho nifishi nyibereke ngiye kubazanira amakuru yaho Silas yabaragiye asengera hose babumvishe buryo ki yatenzwe muhite muvuga ngo yahagarikiwe iki kuko katubyemere kuri Silas umugora mubeshyera none se nimba umugora mubeshyera dushyire mu gaciro na ADPR iri kumubeshyera yamuhagarikiye iki ubarahagaritse uyu munsi se ari hanze yitore uyu munsi Silas arahagaze nta hantu na hamwe yaririmba mu itorero rya ADPR none ADPR iyo yamuhagarikiye iki tuvuge ko umugore amubeshyera none si itorero ryo riramubeshyera amakuru yuko yagiye aterinda n'ubusambanye ni ikintu kiri mu itorero ahubwo uyu mugore kandi uyu mugore amakuru twakiriye avuye mu baturage nuko Silas yajyaga mukubita nambaye ubusa ari umunsi yamukubise arasohoka agenda hanze yambaye ubusa aya nibishoboka abaturage bari bo bamuhereza icyo kwambara ayo namakuru twagiye dufata nk'umuntu akakubwira uti nge sinajya muri kamera sinana kumvikanisha ijwi kuri shwa kunsenya urugo rwanjye ibyo ni ibintu twagiye mwagiye mukura ku ruhande dukura ku ruhande kandi turahagera none se nanjye kambaza abantu badukurikiranye nimba koko Silas arengana ku mugore mwitorere hazira iki murabizi neza ko mwitorero se ahagaritse nta biterana ari gukora arahagaze ubwo ni ukuvuga ngo yagikorera inyamirambo yaza mu rusengero rw'inyamirambo akaririmba ariko ntare kumandasi yabafite mwagiye mubona ku biterana ahantu mu biterane baranamufashije kuri ntuzi erega n'uyu munsi bagushyiraho ariko ntago umuntu uri iyo ngiyo ahase nta makuru bafite ubuse ntago tuza abantu ku za Gisenyi bahagaze uyu munsi ariko mu mujyi wa Kigali bari mu makorari situbaze yavuye Gisenyi bamuhagaritse ariko hano mu mujyi ari muri korari yavuye Gisenyi bamuhagaritse ariko hano mu mujyi ni umudiyakoni nukuvuga ngo rero ibyo ngibyo ariko nta rekomandasiyo abafite ni nk'umuhanzi nyine uzwi wageze ahantu bararitse ariko nta rekomandasiyo urumva ibyo ubwabyo rero ni ibintu bigaragaza ko nimba umugore wenda yaramubeshyeye ni nibinyoma nesesira itorero ryo rya naryo ryarakubeshyeye ayo makuru mwayakuye he ko ari inyuma y'itorero ego kwa turayafite cyane turayafite byose tugiye kubahereza abashumba buri rusengero agiye ajyaho tugiye kubazanira amajwi ya buri mushumba avuga uti si umukristo yaraciwe n'ahandi twaramutenzana inyuma y'itoro azira ubusambanye n'ahandi n'ahandi ayo majwi turayafite tuganira n'abo bashumba nuko tutashaka kwinjiza muri iki kiganiro kuko hari ikindi kiganiro ndashaka kuyazanira rimwe ndi kuri teri noneho ndi kumwe n'umwe mu bakobwa yabyaye wabyariye umwana Silas tunabwira abantu nimba ubyaye umwana biri kuri social media uzi ko umwana azakura ubizi neza ko ari uwawe samutaye muzamwemera akazajya kuri social media agasanga se yigeze kuvuga ngo uriya mwana ntagaru wanjye none se uwo mwana uwo mukobwa uvuze arahari neza urabizi ego arahari na Silas arahari amahanga data jite none uko numba agiye gukabyara hoya ntago ari ugukabya arahari pe n'abaturanyi baramutwerekaga nawe twaramubonye aho ngaho n'ubundi aho kwivuko hoya aho ngaho aho ngaho nyina hejo twakoreye inkuru abaturage baramuberetse turiya rwose we mwebwe abantu bagiye gusobanukirwa ukuri icyo nemera cyo ni kimwe nuko uyu mugore hari aho atabigenje neza mu buryo bwo guca bugufi ariko bitewe nabwo na stress nibyatangiye kubona mu rugakirujyamo ibyo byose bihindura icyo bita ubwonko bwe bihindura imitekerereze yiwe nyine bituma nanirana kuri rwa rwego byamurenze urugero ni nko kuvuga uti umuntu dutangiye nta kintu dufite uko turi kugenda tuzamuka none nibwo abonye yuko ashobora kutama agaciro ariko
abantu mbabwire amakuru turaje tuyabahereze icyo nabonye sirase naguca bugufi n'umugore we ntaguca bugufi none nk'umuntu wahigereye reka tubyitire wenda reka tuvuge ngo nijisha ry'umunyamakuru ubwo muri uyo mwanya ubaye umunyamakuru ndu umunyamakuru w'ukuri nyako TV nyine n'umuyobozi w'icyo kinyamakuru nijisha ry'umunyamakuru wigereye kuri tere ukabona reaction y'abantu uburyo abantu babivugaho wenda nk'abantu batabashije guhita bakurikirana icyo kiganiro ubonaga abaturage babi ari ibintu bafata gute cyangwa se reaction yaba ari iyihe ukurikije ibyo bavugaga abaturage inyuma ya kamera cyane niho nkubwira kuko kuri kamera Silas yari yabateguye imbere kwarazi ko bagiye guhura n'abanyamakuru n'ikimenyimenye muze kureba inkuru twakoze muri busange mu nkuru abanyamakuru babanje aba bantu baravugiye umuryango wa Silas ariko nabwo gasanga bare kuvuga bari beze ntitwari tuzi ko batandukana urumva twebwe tubatunze kamera tu mikoro tuhageze baravuga kuti ibintu by'umuryango ntabyo tuzi ariko mu biganiro bo mu bindi biganiro bateguriwe bo babikose babivuze ariko twebwe tubatunze kamera ntibavuga ari ibintu bikomeye cyane urumva rero Silas yashatse kwikuraho icyasha ariko ntago ari kuri abikuraho icyasha ubona finaruma Silas nimba ubona koko ari icyasha ashaka kwikuraho cyangwa se ari ibinyoma ari kuvuga ubona bizarangira gute ntago uyu mugore bazasubirana oya kandi ushingira kuki ibyo nshingira icya mbere bimaze igihe kinini kandi gusubirana kw'abantu impamvu bigoye noneho ku buryo banasubiranye umwe yazica undi cyangwa hakaba hagahimano gakomeye nuko byinjemo inzego bwite za leta ntago aba bantu aribo bitandukanije aba bantu umuyobozi w'akagari w'umudugudu inteko rusange yaraje y'abaturage abari bo batandukanye baba umugore atwara abana batatu umugabo asigarana bane bamuhumukeka kuko nta bindi bintu bari kumuhereza ndetse n'ibihumbi icumi ni umuyobozi wabigurije Silas abiha umugore aragenda bishatse kuvuga iki uyu mugore yari amaje guhaga buryo umugore wataye wowe wavuye mu rugo agasiga n'abana agasiga abana akagenda iki ntabari marinda abari kuvuga ngo aho kugira ngo nzapfire muri uru rugo deka umugabo afungwe reka ahubwo ngende abana bazabeho batari imfubye icyo cyo rero buri ibintu biri mu buyobozi bwararangije kungaba abantu byaragize gute byarananiranye bigeze ku rwego ari ya meza ashira umugore yibana Silas yibera Kigali urumva wa mwana ufite ubumuga araho ngaho ubwo ari uko abandi bari kubigenza wenda byose twabikurikiranye si uyu mwana abaye hate ariko mu biboneka nuko uyu mwana nawe abayeho mu buzima butari bwiza nta wenda mukurikije uko abaturage bavugaga wumvaga wenda ku ruhande rwabo birashoboka wenda ko ari abaturanyi ba hafi cyangwa se bo muri famiye nimba hari abo mwabashije kubona mwumvaga wenda icyifuzo cyaba ari ikihe kubura muryango wa Silas icyifuzo cyo twaganiriye ku kiganiro abantu babibonye twaganiriye na mubya n'uwo Silas aberengire ngo nimba atari mu nyiraruma hari ni umwana waje agiye kugira ngo bamwishyurire ishuri ariko papa wa vindimwe na mama wa Silas ubwo urumva ko ari mubyara wahari naho ngaho nababyara ariko kubera ayo makimbirane warakubwira uti Silas ni umugome byongeyeho ubugome uko abantu bamubona inyuma bitandukanye nuko ameze hehe mu mutima umwana ari uvuga ibyo bintu uwo ni umuntu gwo muri famiye yo kwa Silas byumve neza ara yicaye kuri kamera aravuga kwe ni mukuru aravuga uti bakimara kugira amakimbirane umugore ahisemo kugenda mpisemo kujyana nawe yese yirukanka mishira indangamuntu kuko yarazi ko ngiye kugumaho nkarera wa mwana nanjye nkavuga nti Silas utaba muri uru rugo bishatse avuga ko ya nkuru koko Silas ataba hariya mu Bugesera niyo ubwo rero ubwabyo icyo nabwira abantu nkabwira abaturage nkabwira abantu badukurikirana ndetse
bwite n'ubuyobozi uri ya mwana namuha mama we mama we yemera kumwakira yi ni ahubwo yaranumushatse yaravuze ati ubuyobozi nibwo bwatumye namutwara kubera yuko umugabo ari we wari ufite ubushobozi inkunga zifasha wa mwana iyo konegisiyo n'umugabo inyuraho urumva ari kumubyeyi akavuga uti nubundi naramuruhanye nge nakwitwarira umwana wanje basi nkaruhana nabo rero njewe uri ya mwana nkurikije imyaka agezemo nkakurikiza ukuntu afite ubumuga namuha mama we namuha mama we n'umukobwa kandi n'umukobwa urumva kandi uko biri kose nimba nakurikiye ikiganiro neza araho Silas yavuze ngo umwana ageze mu gihe cy'ubwangavu yego yageze mu gihe cy'imihango reka dukoreshe icyo kinyarwanda kumwitaho uri umugabo ndumva ari ikintu kitoroshye ni ikintu kitoroshye nuva kumwitaho ubwabyo ni ikintu kitoroshye ni ntuza Silas yahisemo ariko nawe yazihisemo kumusigarana mutsimbararaho kuko ni ari kuvuga aravuga uti ubusuri ya mwana ashaka kumugaragaza kugira ngo abashe kumukuramo iki kumubyarisha amafaranga eh kumubyaza umusaruro kumubyaza umusaruro wasangana na mpamvu yamusigaranye niyo mpamvu nyine yamusigaranye buri muntu wese ahita byumva ariko byukuri abantu namwe mujye mushyira mu gaciro nyina w'uyu mwana ntiyavuze ko atamukeneye na makimbirane yabaye hagati y'umugabo n'umugore nkuko bisanzwe ariko se kuki leta yo burije ahubwo twa njewe ndi umuyobozi nari gutegeka Silas akama kontagite za baba nkabavugisha bibaye ngombwa kuri urugo rutakibana ariko kambabwira ari kamakosa Silas yagiye akora ikosa rya mbere ni gutuhagarara mu giterane utakibana n'umugore ukavuga ngo mwaki madamu y'abantu myeho mwakiri ntasho za madamu wenda nuwo bari kumwe wazimuhaga none se wenda ubwo nuwo bari kumwe wamutumye oya urumva ugiye mu giterane umugore ntimubana ntimunaherukana ntuzaryate ntuzabayeho mu buhe buzima mwaratandukanye ubuyobozi bwarabatanije urabizi neza ariko ukahagarara ahantu ntutinye n'Imana ukavuga ngo mwakire intasho za madamu ese nimba ari niyo cureceka nkoresha iryo jambo bari kumwe yamutumaga intasho ubundi ahagaze aho yumva bimerita ahangaha ni Imana rero ije kwanika abantu ni Imana ije gushyira abantu ku karubanda ni Imana igiye kwigaragaza ni Imana igiye kuyubahisha kandi ni Imana yahaze ibi bintu niyo mpamvu noneho igiye kugikoresha ubundi buryo ku buryo ibishyira ku karubanda hari indirimbo aherutse kuririmba ivuga ngo reka bakuvuge ngo niba utarabibatumye nimba ari iki irandirimbo ndumva yari irimo ubuhanuzi bukomeye ntago yari irimo ubuhanuzi yari iki yari irimo yarari mwaririmba harabo yarari mabwira harabo urumva harabo yarari mabwira kuko hari abantu bajyageje kujya kunga Silas aranga arabananira mukurikije uko mwabonye reaction y'abaturage nawe ubwe ndetse n'umudamu we mubona ikibazo cye ari ikibazo kimaze igihe ni ikibazo kimaze igihe ntago ari ikibazo cyejo ni ikibazo kimaze igihe ahubwo cyararengeranye umugore yarihanganye ntako atagize umugore na wahitamo kuvuga ngo aya mafaranga wakira reka nanjye nje ku binyamakuru mbivuge bakumenye umugore yifata ubwe akajya kuvuga ibintu nka biriya nokwiye niba byaramurenze nuva byaramurenze birenga no kumurenga uyu mugore kuko impamvu ngiye nabonye ni iyi nange ngiye kureba akavoice nibuka ko nzagakina ahazaza urumva ikintu nabwira abantu ni kuri nimba ari umuntu ufite umutima wenda ari amafaranga nimba ari n'icyifuzo ugize wenda wiyafata ngo uyoherereze uriya mugore wenda weho ushobora kuri no mu Rwanda cyangwa urimo no mu mahanga ufite umuntu wanyuzaho matera yimunyuzaho basa mushyire matera nimba ari umufuka w'umuceri umunyuzeho ashyira uriya mudamu kuko arababaye aranababaje ku rwego rukomeye aho mudamu aba mwarahageze twarahageze biteye ubwoba biteye n'agahinda abo bana yajyanye batatu bafite imibereho imeze gute ni imibereho ya nabi nyine urumva ni ukujya mu rusengero nabwo urumva niba bagiye gusenga
bagiye mu rusengero kugira ngo batege babahe ntago bagiye gusenga ubwabyo rero urumva nagahinda gakomeye ni ikibazo gikomeye nimba umuntu ashobora kujya kandi kindi byukuri abantu barabibona kuri mu mama afite imbaraga zo gukora cyane ariko sarakora ate nta n'igishoro cy'ibihumbi 10 afite sibyo ushobora no kumuha ibihumbi 20 ukamugutse curuza iyo mineke rwa rugo rukabaho cyane rwose urumva none agatangira nayo kwibeshaho igiye nikigera babana ndabizi sirasa zabahuye umugore anamwinginga ahubwo bari mu kigero cy'imyaka ingana iki abo umugore yajyanye umugore afite nk'umwana ufite hagati y'umwaka cyangwa amezi 9 aracyari muto cyane kuko urumva oya ariko ahubwo ndabeshye kuko nabonye agenda aragenda ubwo ari hejuru y'umwaka yari hejuru y'umwaka ni hagati y'umwaka umwe n'ibiri urumva ko akiri muto ni hagati y'umwaka umwe n'ibiri ko nabonye atambuka gutya agenda ariko nyine baracyamuheka yego aracyanonka ya mushumba rero twenda dusatira umusozo ntabwo nzi ikintu giye kubwira Silas muri uyu mwanya nagira amahirwe yo gukurikirana ndakina kigali oya ntaga ari amahirwe ahantu hose habona bafishije we ahita ajya yose ari guhita ajya kuhareba ubumega yaraguze mu bintu yaguze ubanza yaraguze mega idahagarara ya societe nashaka kwamamariza ifite internet itajya ihagarara niyo yaba ari mu mwobo urumva ubu niyo yaguze urumva ubu niyo yaguze nk'umuntu uko biri kose Silas nimba ibyo byaranamubayeho ariko tuzi ko ari umukozi w'Imana reka mbyite gutyo yaje njewe ikintu ngiye kubwira Silas utarambaza ngo namubwire iki icya mbere Silas agiye kubanza nkorere musabye nabanze yegera umugore we urumva afata umugabo afate abwire n'umugore ashaka undi muntu ku ruhande rwe bahure bicara ahantu baganire niyo batasubirana basabane imbabazi nimba ari amakosa Silas yakoreye umugore amusaba imbabazi nimba ari namakosa umugore yakoreye Silas nawe amusaba imbabazi babohoke bose bose babohokane sibyo nimba ari no gutana batana urumva ikindi nimba Silas afite urundi rugo koko we yerure kugira ngo nurwo narwo rubungabungwe cyane kuko wa kandi nimba ari nabana ubusa reka nkubwire ari Theo na Silas ni nduri hite ni Theo Jean Theo wo sabire baraje abuti nje abana 9 ngabari urumva nabo byaye muri uburyo gutya na gutya ariko ndabinginze ni mugire gute mbabarire yemera intege nkeyaza ubwo se Silas ni biki yaba yarakoze biruta uri atewe yatubereye urugero rwiza rukomeye urumva atajemo ibindi bintu yatubereye urugero rwiza araza asaba imbabazi none se nyuma yo gusaba imbabazi ubwiza bwe ntiburusa ubwahashize naga Imana imuzamuye kubwuko guca bugufi none se Silas warumva ari iki kuba ataca bugufi we narebe ikosa yakoze arisabira imbabazi abanza asabe umugore w'imbabazi bombi bahite basaba Imana imbabazi Imana ibeze ibagaruweho ubwiza bwayo kandi uyu munsi wa none no kubana biracyashoboka Silas abwiye umugore uti njyewe burya abana mfite hanze ni 4 byakorohera umugore we kumubabarira bakaba 11 cyane akabizi ko ari 11 yarangiza akamusaba imbabazi umugore nawe akamubwira uti rero ndakwinginze umbabarire nimba Silas baramukubise ikinyoma ko abana bose barindwa afite atarabo atarabe abwira umugore uti rwose ndashidikanya ko abana atarabanjye bose katujye gupimisha DNA bagende bapime yicare byubuze afite umutima utuje uti kuko aba bana ni iki nabanjye yego ariko icyo kintu abanza agira ute agikemure ikindi arebe kwitorero ajye kwitorera asaba imbabazi arisaba imbabazi yego ikindi akora ikiganiro gisaba abantu bakurikiranye ibi bintu imbabazi abantu benshi barakomerekeye abantu benshi barabahakomerekeye none harebe ko Imana itamugarukaho arebe ko Imana idakora imirimo n'ibitangaza kuri we arebe ko Imana itamutabara
reka rega ari bintu nchaka kubwira uri umuvuga butumwa ndabiza uri umuvuga butumwa muri iki gihugu imana irimira kuzamura ku buryo bukomeye nawe nsigaye ncaca nuto aho nge hose mpura n'utwafisaje uriho n'utwafisaje uriho ahantu hose anuse imana yari yarabivuze imana yari yarabivuze yego ariko kimwe mu bintu ntago shitana azajya guhiga undi muntu azajya kureba Daniel hari ubutunzi urumva rero kuba Silasi yaraswa gasambana ntago ari igitangaza kuba yaraswa rimwe kabiri gatatu ntago ari igitangaza ahubwo ikibazo uko ari kwitwara mu kibazo ahubwo nicyo kibazo shitani ntago azajya guhiga runaka kuko abizi ko amufite ariko shitani azajya kwa Silasi avuga uti giye waheronse cyonyorera ngo ibya Yesu ni ku murongo kanze nange ngaragariza abantu ku murongo wagize ute wawuvuyemo akamugaba hiki ibitero yego rero mbwira nabantu bari kwandika comment nago iki giye ari cyo kwandika comment zituka Silasi ni giye cyo kumwegera ubwo akaganirizwa bakamuba bugufi urumva ni giye cyo kusigasira bya bintu mwibuka ibiterane twagiyemo tukabyina mwibuka aho twagiye tugiye kumureba mwibuka aho twagiye tugiye kugira gute uyu munsi tumufate nk'umuntu wacu nk'umusirikare wacu uciwe ukuguru dukwiriye kumushakira rero insimburangingo urumva kugira ngo basi abashe guhagararaho rero nta yindi insimburangingo ni inama Silasi nguhaye ni zinama nicyatumye abantu bandika bamwe bagutuka abandi bakwibasira nukuntu uyu mugore birinze kugera ku rwego ahaza kwitangaza makuru kandi bimwe mu bintu ari gutangaza byibuze 95 nukuri nukuri uyu mugore ari gutangaza ibi akandi gasigaye nako wenda nyina ari gushiraho kugira ngo inkuru yumvikane mu bantu mu bantu cyabita ibirungo ibirungo yumvikane nyine baboneka babaroke babona ukuntu yashize kandi koko yarashize ariko babona ukuntu yashize babona ukuntu yapfukiranwe ariko rero nta handi Silasi ari buge natwe n'abandi bavuga butumwa twihagarareho ya nindi nkuru ndimo nkandagira yumwe mu banyamakuru ukomeye ibintu bikomeye cyane bikomeye cyane anje nayisitayo nayisitayeho iyo nkuru mwitonde ndimo nyitohoza neza kandi ntanyira ndakuza njya nkiramo sinjya mbabarira reka sinjya mbabarira nyamakuru ukomeye cyane ukomeye cyane rero abantu nimureke twirinde bantu bima nubona uko Paulo yavuze ngo iki nimubona muguwe gitumo nibibagerageza bitari bimwe yego urumva nta yindi gahunda ihari nukura amatukara mu ijuru tugasaba Imana imbabazi tukebwiye uti twambika imbaraga ahandarashwe cyane none wowe wishaka gusigiriza ko utarashwe none se Silasi urajya gusigiriza ko umugore ari mu mafuti ADPR yaguhagara iki urumva ese koko umugore yari ku cy'ubuyobozi bwaje mu rugo rwanyu gaje for nta cyabaye urumva nta kintu cyari cyabaye ku kiba batandukanije kuki wemeye gusigara nabo bana oya aho witubeshya hari amakosa yawe arimo hari n'aya mudama arimo rero gukemura ibyo bintu byose ni musange bababyeyi ni musange babantu hanyuma murebe uburyo kimwake muri ibibazo bibaye byiza mwasubirana ariko nimubona ari ibibazo nge nago njya mpagarara mu ruhande rw'abantu mbatira gusubirana cyane kuko ari igihe nkuko nabibonye biragoranye ko uyu mugore na Silasi babana biragoye ku rugo rwabo rwari kubana umugore ari hejuru umugabo ari hejuru nta umenya ngo yaca bugufi nta umenya ngo ndi yazamuka iyo bibigenze gutyo rero urugo ni iki cyambere kuko urugo ntago rwaburamo amafuti ntago byabura ntibishoboka ushatse ufite imyaka 35 ndafite 29 iyo yose mwari muri mwimaze mu buzima bwacu kugira ngo byibuze ujye kumenya ko umugabo arya cyane ujye kumenya ko umugabo agirira ujye kumenya ko umugabo akunda ibikara cyangwa inzobe kugira ngo ubwabyo kujya kubyinjira uri kwica ubwonko bwawe kuko ugiye kuba maneye ko urugo rwawe urumva aho umugwa aba wewe umugabo nk'abagabo benshi bafite defo bafata amatelefone y'abagore babo bayirukangiramo bajya kuyareba
izo telefone uri wirukanyira mujya kureba defo ya mbere ufite ni iyi uyu mugore umushatsi afite imyaka 30 cya 31 wibwira ko ari wewe wenyine wamuterese wibwira ko ari wowe wenyine mwanganye ese uretse ko uvuze ijambo ritanze iryo bandi wibwiye ko yaragufite ari wowe wenyine wa muntu rero yemereye urukundo hagarara hamwe ari bugumya mupusa ahindure nimira ayihiga yibone gutyo akomeza namwobuje avuga utumba barengeho kaza twatatu nibanira nkukunda rwinshi ibiki nibiki rero nujya kubikontrola ibyo bintu humwanya umuntu abanza acika ibyo bintu humwanya umuntu aba impamva agusanze akabaje kubana nawe nuko yarangije kwanzura ko babandi nta gaciro bakigize ute bagifite kuri we ni wowe ufite agaciro ariko uratashe ntiza telefone uyu waguhamagaye video call yakoraga iki iyi nimero ni yandi mwavuganye iki iyi message je nibwo ko ibyo bintu mwabagabo mwe mwabirambitse hasi mukareka gushira amaso yanyu muri telefone z'abagore banyu we ayigusabye byagenda gute namwe abagore mwere kuvama imitima ngo mwitsimba tsimbe ngo mushaka ama password ngo abagabo banyu bagiye bashira hehe mu matelefone ni mwubaka urugo nimba ugize amahirwe umugabo akaba afite akazi ukabona hahira umuryango ari kushakira iterambere umuryango ari kubaka amazu cyase ari kugura imirima cyangwa ari kurwanira ko mwagira n'ibihumbi ijana kuri konti watuje ukicara nawe ukareba icyo wakora sibyo ariko ama telefone agiye kuzarikora ikindi ndi kugaya ingo ziri kumva amabwire hanze hari abantu bari gusenyerwa n'amabwire ku rwego rukomeye urumva kandi ubundi urugo n'urwa babiri urugo n'urwa babiri jisa sigaye agendana na Dani Jane n'utitonda akakubayeho Dani n'umusambanyi Dani n'umuhehesi ubwo rero n'akazi kawe urumva umugabo yakwitahira nkaho bakamwakiriye ahubwo bakamwakiriza Dani ukagira ngo Dani niwe biryo biraho ngaho yakagombye gutamamaza sheri wiriwute ese uyu munsi wahuye n'ibiye bizazane ariko atashya amubwira narakubwiye amasaha utahiye ibyawe na Dani bizavamo ibihunyira urumva umugabo ugasanga nawe nta gutuza afite mu rugo rwiwe rero bene ibyo ngibyo abantu nibabireke ahubwo baze twubaka ubwami bw'Imana tubwubakisha ingo zacu kandi ibintu biri bugende neza ariko nibitaba ibyo ibintu birangirika cyane girango nuko nguko ibintu bimeze buriya sirasi abanza amenye ko umwambi wa mwinjiye umwambi wagiye kurwana umwambi uramwinjira arakomeza arahatiriza ararwana kandi yakomeretse kugeza ugashize mu mwuka ashiramo umwuka singire ngo nahabura hanyuma rero nagarukiraho ngaho sirasi areba ukuntu yakisubiraho kugira ngo burya mushumba buriya ubuhamya bw'umuntu buruta ubutumwa avuga iyo ubuhamya bwapfuye n'ubutumwa uvuga ntabwo nabanze yo bakubuhamya then ubutumwa nabwo bugira iki bugire agaciro ndumva twagushimira umushumba murakoze cyane duhaye nimba nacyo kongeraho gihari uha nacyo kongeraho abantu badutelefone bajye kukuri nyako TV bakurikirana ibiganiro biriho hariho amakuru meza kandi ugende ukareba ukumvuguwe neza kuri nyako TV mukore subscribe rwose mwokabyara koko inkunga y'amafaranga mwarayinyimye mwanyimye kamera munaniwe no kunkigira kuri sub kugira ngo nimba monetize basi nzajye kwigura na ya kamera mu gihe impanuro ikidufasha turashimira n'ibinyamakuru bimo bigenda bidufasha abantu mufite za kamera ukabote juste charukore kamera ushyire ko kuri nyako bivuze ko nta mikoro nta kamera ntaki ariko ndabizi neza hari umuntu Imana izakoresha ibyo byose ahita abingurira urego ngo Imana ntago yantegurira kabiri kuzamuka uzi ko ngeze muri 100 ngahe wewe Jehoren byaje Imana ibahe umugisha mwaduhamagara kuri 087-7-132-37 ku nama ku bitekerezo turabikeneye Imana ibahe umugisha se mushumba mu buryo bwiza bwo gusoza ikiganiro ndifuza ko mwasenga munasaba kugira ngo umwuka w'Imana agende asure Sirasi ndetse n'umudamu we kugira ngo bire yavanga umwuka wera n'umufashani n'umuyobozi abayobore mu kuri kose ariko ikindi hari abantu Sirasi yumva hari abantu Sirasi yumva nyine babizi ko abumva yaba ari mu itorero yaba ari mu nshuti zisanzwe nabo bagira inama bamugira n'ukuri nukuri ibintu byose nge nemera ko byakunda kandi nemera ko imbera Sirasi Imana yamukoresha ibintu bikomeye niyo mpamvu shitani yararima mu rwanjye yego
ni nayo mpamvu yabihereye kera mu rwanya ari kurwanya muri bukino gikomeye rero nk'icuti nk'abantu bamukunze bamugira inama kandi biri bwemere mwami turagushimiye uri imana nyamana uri imana igira neza uri imana ishobe byose nuhabwa icyubahiro aya masaha tugushimiye uko banye natwe muri iki kiganiro nushyirwe hejuru tukweretse abana bawe tukweretse mwami uyu muryango wa Silasi niwo zimpamvu ya byose ariko ni nawe wawubaka kuko ufite ubutware n'ubushobozi turakwinginze uje mu mutima wari umwe yabo umutware yabo umufasha ugira icyo ukora kuko uri imana igira neza hari abadukurikiranye reka bahabwa umugisha hari abadukurikiranye mwami kumpanura reka ubaho umugisha hari abadukurikiranye ku nyako TV reka ubaho umugisha buri muntu wese mu rwe ruhande mwami umurwanirira intambara izazi niza atazi utubere ku marembo yombi kuko tugeze mu minsi ya nyuma mu bihe biruhije umugenzi mu bihe bigoranye mu bihe dukeneye imbaraga za mwuka wera mu bihe dukeneye imbaraga zitangwa n'Imana sumba byose no buri muntu wese udukurikiranye ahabwa umugisha kandi imbaraga zawe zijye kuri uyu muryango bisenze nize zina rya Yesu amen amen turabashimiye cyane murakoze dushimiye mwese bakunda ndetse mugakurikirana ibiganiro byacu Yesu abahereza umugisha mwari kumwe na Dani turabakunda cyane Imanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe